umugambi wayo na gahunda yayo itumye tubasha guterana turi abantu bangana gutya duteranije n'ubutumwa bwiza uyu mwanditsi Pawulo yagarutse avuga yuko butaza kukoza isoni ariko nyibangwa n'imbaraga z'Imana. Yesu ashimwe cyane. Dushimire rero Imana ibikoze kuva kuwa gatanu twari hano, ejo kuwa gatandatu twari hano, n'uyu munsi kandi turi hano. Turashima by'Imana yatuganirije binyuze mu ijambo ryayo n'ubu ikomeje kutuganiriza hano mu ijambo ryayo. Uwaye ikaze mu mwanya tugiye kuza kuganiramo kugira ngo wumve Imana iganira nawe. Haleluya. Imana iganiriza umutima wawe kugira kandi ngo wibuke Imana iguhamagariye gukora. Reka dusome ubutumwa bwiza. Usomye mwiza nabanguke adufashe ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Marko igice ni cya 16 umurongo wa 15. Marko ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Marko 16:15. Dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Marko 16 umurongo wa 15. Dusome mu izina rya Yesu. Arabango aramubwira ati, muje mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Dusubiremo nimba zigushobokeye. Arababwira ati, muje mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza. Yego. Uwizera agakizwa, uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Amen. Ntawe ufite Bibiliya ijambo ry'Imana? Dufashe yawe nkayisoma. Nuko arababwira ati, muje ku isi hose mwamamaza ubutumwa bwiza mu bantu bose. Yego. Ubwemera akabatizwa azakizwa, ariko utabwemera azacirwaho iteka. Hari indi mirongo myiza ahetse. Nushaka kurekera aposo. Ubwemera ngo azakizwa, utabwemera azacirwaho iteka. Iyo ni principe ni hamwe. Wo bikunda n'ubwemera uzakizwa, n'utabwemera uzakizwa. Ukwicara sukundi gani? None. Nimubwe amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kagako karimo. Nukumva gusa warangiza kumva ukemera. Wemera ubwo butumwa bukabukiza. Utabwemera ugapfa ukarimba. Nta mbabazi, nta negociation, nta kugukungutiriza. Umwana wanga kurya ibiryo ukazuhenda wari ukamuterera uturirimba. Ariko ijambo ry'Imana ni rizima nk'uko Imana. Nimubwe amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubuzima bwa Kristo ni ubuzima buserva Imana. Ni ubuzima twahawemo kugira ngo tubashe gukorera Uwiteka. Imana ntabwo yadukirije gusa ubusa kugira ngo tuze kuba abantu b'abanyamurenge baza bavuga ngo nakagarama abakristo bamwe bakagarama ruganda ni bakabindora ntacyo bimbwiye ntacyo
akiberaho. Imana imaze guheza abantu agakiza, imaze kuduheza Kristo. Nimuvuge ngo amen. Kristo nawe yafashe mission yari afite, yari yamuzanye, arangije gukora igikorwa Imana yari yamutumye gukora, asigira abazamwizera bose umurongo wo gukora. Abasigira akazi bagomba nabo kwinjiramo bagakora. Umukristo ntabwo ari ugushaka. Umukristo ni umukozi, nta mukristo umushomeri waho. Yesu yatanze akazi. Nimuvuge ngo amen. Bwana Yesu asifiwe. Niba wowe usuka mu itorero ukaza gusukitsa rwangu ukagenda, uba waribagiwe icyo nshingano wasigiwe n'izo wasize uhawe na Kristo. Kristo yasize abakozi. Kristo ntiyigeze asiga itsinda ry'abakirisitu. Kristo yasize itsinda ry'abakozi. N'igihe yari kumwe n'intumwa 12 ntabwo yabanye nabo. Nimuvuge ngo amen. K'ibyaha gusa bigomba kubaho, ariko amaze kubatreninga uko yabatreningaga, nyuma yaho yabasigiye misi, kandi arababwira ngo muzayikomeze gutyo, nabo namwe muzatreninga nabo bazakomeze gutyo kuzageza ubwo ndagaruka. Baza mugezi wawe mbese ni gukora muri ino minsi. Birimo yagusigiye si yo guhinga ibirayi na za kabeji na za sukuma, kandi nabyo bifite umumaro. Gusa biriya biza kugira ngo bidufashe tubone gukora igikorwa Yesu yadusigiye gukora, ariko le principal hari mission Kristo yasize kugara irahari. Nimuvuge amen. Bwana atukuzwe. Niyo ngiye kuza kuvuga mu minota mikeya. Ijambo ry'Imana hari icyo ritubwiye. Yesu yasigiye abigishwa ibikorwa bibiri bagomba gukora, kandi abo bigishwa ureke kubarebera muri Petero na Yohana na Yakobo n'abandi, umenye ko ari wowe, ni wowe yasigiye Yesu. Petero aracyariho, Yakobo ariho, Andrea ariho, none se ubutumwa buriho? Ndabashije Petero arahari. Ntawe mwabo ariko ubutumwa burahari. Bibiri iravuga ngo twebwe turi intumwa mu kigo cyane cya Kristo. Yabasigiye imirimo ibiri bagomba gukora. Mission Yesu yasigiye abakristo, Yesu yasigiye itorero, ikubiyemo ibintu bibiri. Ikintu cya mbere no kwamamaza ubutumwa. Kwamamaza ubutumwa. Muri Biblia ya Kiswahili ndio nipe habari ya Yesu ya msalaba na kufa. Acha kaburi mwambani alipotoka Mwokozi. Pendo la Mungu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefufuka Kristo arabakomeza. Mission yawe no kuvuga ubutumwa. Mission yawe so kuja muri korali. Imana ishimwe yuko kino giterane kitabereye kugira ngo twamamaze evangelical family. Loin de là, kandi ndibikari evangelical family tabari monsieur kwasigiwe comme association ka alliance hari cyo twasigiwe tugomba kwamamaza. Nimuvuge amen. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ntabwo Kristo yadusize kwa abapastori, icyo mvuga ko abapastori tutadire kwa kukuba amazina izina pasteur ngo iryo zina Yesu yadusigiye kuba apana kuyitura, kuko harabitwa ariko batariho, harabariho ariko batita. Nimuvuge ngo amen. Hallelujah. Ariko nunga gusoma segura rwandiko se kwa BFS zera ministeri kwa lizi tano ni guteza rubuga uzavuga gute pastor musho uzavuga banga bagira kuba
ariko ntiyabagize kwitwa. Confusion iri hano, abantu bari mu gushaka kwitwa ntibashake kuba. Umuntu aritwa pasiteri adakora pasitorali mu bandi. Umuntu akitwa korali ariko adakora ibyo akora. Umuntu akitwa umunyamasengesho ariko adakora ibyo gusenga. Umuntu akitwa ariko atari byo. Kristo ntiyaduhamagariye kwitwa, Kristo yaduhamagariye kuba. Yadusigiye mission yo kuvuga ubutumwa bwiza. Niki gituma Kristo yasize mission yo kuvuga ubutumwa bwiza. Giye kuvuga impamvu zigera kuri zitatu. Cyatumye Kristo aheza abamwizera mission yo kuvuga ubutumwa bwiza. Narigiye kuvuga mission ya kabiri nubwo tutaza kuyikora umwanya muremure, ariko mission ya kabiri yabasigiye yaravuga ngo no kurinda umugombi. No kurinda chunga kondoo za banda zako, chunga kondoo za. Haleluya. Hari ikintu ugomba kumenya, nuko isi ikeneye kubwirwa amakuru y'ubuntu bw'Imana. Isi ikeneye kubwirwa amakuru y'ubuntu. Isi ikeneye kubwira amakuru y'ubuntu. Grace. Ubuntu ni iki? Ubuntu ni ikintu umuntu ahabwa ataragakwiye, kitari cyatari mu mubare wacu. Isi ya none ikwiriye kubwirwa amakuru y'igikorwa bahabwa badashobora gukorera, badashobora gusenga kugira ngo bagihabwe, badashobora gutanga amaturo kugira ngo bagihabwe, badashobora kuririmba kugira ngo bagihabwe, badashobora kwitwa amazina kugira ngo bagihabwe. Isi ikeneye message ya grace, message y'ubuntu, kandi ubuntu ni Kristo. Amen. Muri izi ndirimbo z'igiswahili yaravuze ngo izigi zo gushimisha, yaravuze ngo ubuntu bw'Imana ngo butangaje, ngo nibwo bwagize ngo bwakuyeho imigozi byavuye ku gushaka kw'Imana yonyine. Aravuga ngo ndetse suko nari mwiza habe namba, ariko ngo ubuntu yangiriye, yarambabarijwe ku musaraba hamwe n'ibisambo by'abantu. Ubuntu bw'Imana ugomba gutekereza ubuntu bw'Imana wenyine wazishaka ukazukubita ikibazo bikamurike mwe ukazukibita tukibite kugira ngo abantu bakubone, ariko ugakibita nawe ntutekereze ubuntu wagiriwe. Ubwo n'ubuntu wagiriwe koreshe neza nshuti yanjye icyo Uwiteka ushakaho ukiranuka ukamubaha. Nimuvuge ngo amen. Makuru y'ubu ibi turimo ibyari byacu. Yesu yigeze abwira wa mugore, aramubwira ngo icyana biri byo kurya by'iki, ngo by'abana sinubizi iki imbwa, ariko aramubwira ngo data ngo habe n'imbwa yaniranye ngo izenjira munsi ya meza ngo igatorera uwo vugira. Aramubwira ngo habe no mu Bayisiraheli abayuda abangaba bambaye amakoti maremare ibikanzu by'abatambyi birebire. Aravuga ngo sigabana mu kwizera kungana n'ukuri muri. Pambo ya mbere igomba gutuma twamamaza ubutumwa bwiza nuko ubuzima bw'abantu bushe, nuko ubuzima bw'abantu buremerewe, nuko ubuzima bw'abantu bushaririwe. La vie est souffrante. Ubuzima burababaye, ubuzima burababaye. Hari abantu bakeneye message ituma ubuzima
gukira ubwo bushagirirwa, gushikira ubwo kubabara. Takindi umuntu azababara afite amafaranga, umuntu azababara afite amazu, umuntu azababara yikore afite imodoka, umuntu azababara afite abuzukuru n'abuzukuruza, umuntu azababara afite umuryango munini ariko agakomeza akababara. Hari ikiza kibura kiza kibara abantu ubu mubabara n'ubutumwa bwiza. Nimuvuge ngo amen. Ubutumwa bwiza buzamumara umuntu, buzatuma imfubyi iseka, buzatuma umupfakazi aseka, buzatuma ikirema kigera hejuru kikaririmba, bizabituma uwari warahejwe yarahawe akato yishima kubera imbaraga z'ubutumwa bwiza. Zaburi igice cya 90 umurongo wa iyo mwanditsi yavuze ibintu bikomeye. Yaravuze ngo iminsi y'umuntu ahabwa kubaho muri 70, ngo kandi ngo abaye yagize agatege ngo yogeza 70 ngo 80. Arakora ngo iyo minsi yose nubwo ari 70 cyabura 80. Aravuga ngo ibisira twabyaye byo muri, aravuga ngo ni imiruho n'umubabaro. Yewe ntukatubwira ngo nugera muri Amerika n'uzishima, barakubesha muri Amerika ko barani. Ntukagira ngo nugera muri Canada nguzishima. Kuriya hari abantu bazatwara imodoka afite ikimodoka kitagenda ni V8 ayihagaze akazabanza akayiparika kare kubera umubabaro. Akeneye message y'ubutumwa bwiza. Imukasese cy'ubutumwa bwiza. Abantu bakeneye ubutumwa bwiza. Yesu dufite ubutumwa butuma abantu babasha kwishima. Dufite ubutumwa butuma imfubyi zishima. Dufite ubutumwa butuma abapfakazi bishima. Dufite ubutumwa bwohereza abakire kwishima n'abakene kwishima. Hari ubutumwa bwiza. Iyo twasigiwe nuzoza ubona ufashe mikoro cyangwa urabona umwanya mu muhanda no kw'isoko uzoza uvuga ubutumwa bwiza n'ubutumwa buruhura. Muri iri cyangwa umusizi bagirwa umunsi Yesu nakizwaga ngo Yesu yinjiraga muri nje, aravuga ngo none mu mutima wanje ngo wuzuye ishimwe, ngo nashimye umukiza wacu. Nimuvuge ngo amen. Bwana Yesu asifiwe. Kurya za frite na za n'ikintu ukagwiza makaroni, ukagwiza za bleba, ukagwiza za brochette, ukagwiza kwishima. Ukadodesha wari ukazudodesha n'akazi rimwe na kabiri ibyo guheza kwishima, ariko hari ubutumwa buza butanga ibyishimo. Bwana Yesu asifiwe. Amasomo ufite ntiyaguheza ibyishimo, ntizashoboka. Konte bloke ufite zuzuye amafaranga ntizaguheza ibyishimo. Hari umugabo uzatanga ibyishimo, ni umugabo witwa Yesu mwana we. Haleluya. Igitabo cy'Intangiriro igice cya 47 umurongo wa 9 uraza kumva amakuru ya Yakobo uriya munsi Yosefu bageze mu gihugu cya Egiputa. Aravuga ngo iyo minsi y'uruzerero twazereraga, iyo minsi yose yari iminsi y'umuruho, yari iminsi y'ukubabara, yari iminsi. Waba ugize iminsi mu ruzerero tukuzaniye ubutumwa bwiza. Wari ugize iminsi udasinziriye uvuga hari ubutumwa bwiza. Habari njema. Semenyanira hari amakuru meza muri ibyavuze ngo zamenywa n'abagenzi ngo bariko bazerera kure y'iwabo, ariko ngo bakamenya yuko umwami wabo ngo bari hano. Cyo ni kimwe cya kabiri gituma tugomba kwamamaza ubutumwa bwiza. Nuko ubuzima buzira Kristo ari ubuzima buzi ibyiringiro. Nta byiringiro ubwo buzima bufite, nta byiringiro by'ibizaza ubwo buzima bufite. N'ubuzima sinzi buri vi habiri. Mbere yabo badahabona umwijima, mbere yabo bahazabona imanga, mbere yabo bazabahabona ubwoba gusa, mbere yabo nta kintu kindi bazabahabona usibye gusa ubuzima bubi na situwe. Ariko ubutumwa bwiza buzabuza gutanga ibyiringiro mu bantu. Soma ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza n'urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 2 umurongo wa 12. Ninde wahadusomera abandutse Abefeso igice cya 2 umurongo wa 12. Bihuse kugira ngo nze gusoza iminota bapayira ragiye. Arabango mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo. Cyo ni igihe abantu batari bafite Imana, abantu bari batarizera, abantu bari bakiri muri
kutime za mutandukanijwe n'ubwisiraheli. tongeye ntamana twari dufite isonye ngo twari dutandukanijwe n'ubwisiraheli muri abashitsi ku masezerano isonye ngo twari abashitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe ari nta byiringiro mufite naho icyo gihe nta byiringiro twari dufite by'ibizaba, ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Amen. 13 ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera mwigishwe hafi n'amaraso ya Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba afite ibyiringiro, hawezi akababaike. Kiyashobora kose wigishwa umushike. Hari n'ubikira totoza gitoboka kikinjira mu amazi. Tawo gukanga ufite ibyiringiro by'ejo. Amen. Size bari n'inzira zavuga ngo ejo ni heza. Ngo ejo ni heza. Aha. Ejo ni heza. Aha. Reka mbabwire kino kintu. Nimuvuge amen. Amen. Kuko bazaje Amerika ngo niko bizaba bibaye heza. Abantu bagatekereza ngo ejo ni heza ngo kuko bazaba bashatse abandi bashatswe. Abantu bagatekereza ngo ejo ni heza kuko ngo bazaba bakigiye iyo si yo heza. Aheza ni muri Kristo Yesu. Amen. Nimuvuge amen. Amen. Iyo ufite Kristo ufite ibyiringiro. Cyahinduka uko cyahinduka byose dufite ibyiringiro byejo. Ejo hacu ni heza. Ejo ubwira mugenzi wawe ngo ejo bizatunga. Bibiliya iravuga ngo habemo n'ibyaremwe byose ngo bitegerezanyije ngo amatsiko ngo mwishurwa kwiki nguko abana b'Imana ejo habo heza hatazabonwa n'abantu ba none. Abantu ba none bakukanisha seno nesi wasurimu ariko bibaze ejo heza hawe kwaza abantu. Mwanditsi Paulo yandikiye Abifilipi aravuga ngo uzaza ngo guhindura imibiri yacu yo gucishwa bugufi ngo akayishushanya n'umubiri w'ubwiza bwe ngo kuko afite imbaraga zimubashisha kwigandurira byose n'ejo hacu aho ngaho uko niko bizaba bimeze. Nimuvuge amen. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kiguhagarika umutima n'iki kigutera ubwoba? Kwa nini unasumbuliwa? Kwa nini unahangaika? Uri guhangayikishwa yuko umuntu yambaye serezareza kaguhangayikisha wowe ufite Kristo. Ukabona nta kintu ugatane tuwa. Kava kuri rezo kubera yuko umuntu yakunyuze iruhande haya afite amaparfe yiteye. Na ukamujwangara ukavuga ngo Yesu uje wewe. Umura. Ejo ni ufite ibyiringiro. Kandi n'ibyaza ngo bene izo byiringiro ngo ntibizabigera gute? Ngo ntibizabikoza isoni. Nimuvuge amen. Amen. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ibyiringiro bifite ubugingo fitumugabane ijuru. Fite ibyiringiro bifite ubugingo fitumugabane ijuru. Ubutumwa bwiza buzabuheza abantu ibyiringiro. Ubwo Yesu atagipfa nanjye sinzapfa, yewe na Yesu turumva. Gatatu ituma tugomba kubwiriza abantu ubutumwa bwiza nuko ejo hazaza hariho urubanza, nuko ejo hazaza hariho jije, nuko ejo hazaza hazacibwa amateka, nuko ejo hari urubanza. Gituma iki gitondo tukubwira ubutumwa bwiza ni ukugira ngo uhunge urubanza rw'ejo. Ejo wowe ubishaka utabishaka hariho urubanza. Muri kati bashobora kutarugushoraho, no mu muryango wawe bashobora kutarugushoraho, ariko igituma tubwira abantu ubutumwa bwiza
no kugira ngo bakire urubanza rw'ejo. Abakristo ejo nta rubanza bafite, ariko abatari abakristo ejo bazahitira mu rugo. Rero kuvuga ubutumwa bwiza no kugira ngo abantu bakire urubanza rw'ejo. Nimuvuge ngo amen. Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 27, Matayo igice cya 25 umurongo wa 46. Reka nsoreza aho ngaho. Bivamishe twahawe niyo kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza, kugira ngo abarushe babashe kuruhuka, kugira ngo badafite ibyiringiro babone ibyiringiro, kugira ngo abari uraye bari mwinjire mu rubanza bakire urubanza. Yesu adufashe. Amen.